wari umunsi mwiza umunsi twataramanye kandi tukaganira ku mategeko y'Imana subhanahu wa ta'ala n'abantu gusobanukirwa n'Imana subhanahu wa ta'ala rero turi mu gice cya kabiri cy'ikiganiro cyangwa se turi kugana ku musozo w'igice cya mbere cy'ikiganiro tugana ku gice cya kabiri nyirango kiba ari gice mumaze kumenyera muri benshi aho dutoronya kimwe mu byo twifuza ko shekhe hashingiye wenda kujya abantu bifuza cyangwa situasi ihari ko shekhe yaduha wenda inama n'impanuro kuri ibyo ngibyo bihari nyina mu minsi ishize twagiye dutambutsa cyangwa se shekhe agiye twibutsa umuriro atwibutsa jana atwibutsa ubuzima bwe kabri abandi noneho bifuza ko shekhe yadusobanurira cyangwa se yaduha impanuro ku byo tugendana no kubanira abaturanyi ima wa islam ima wale wasiyo kwa islamu cyangwa se n'abatara wa islamu ku muislamu yakabaye abana nabo nuko umuislamu akabaye bitwaraho ni neza akabagiriye mbese n'uburyo akabaye agirana relationship nabo mu buryo busanzwe bw'isi hanyuma umuislamu yifuza ko shekhe yadusobanurira neza uko umuislamu yakabaye abanira abaturanyi be ba hafi yaba abaislamu yabatara abaislamu ndetse no kwaguka kugira mu bantu bose muri rusange muri societe n'abanyarwanda muri rusange cyangwa se aho waba utuye hose rero ndagira ngo munyemerere inshallah tumuhe ikaze mu gice cya kabiri cy'ikiganiro ndetse tumuhe n'umwanya kugira ngo dusobanurire neza uko umuislamu yakabaye yitwara mu kibazo cyane no kugira ngo abane n'abantu neza imico yakamuranze mu bandi baturanyi be ba hafi ndetse no kugira neza abaturanyi muri rusange barakallahu fikum na barakallahu fikum naam nibyo koko nkuko ubivuze ikintu cyitwa kubanirana neza by'abaturanyi ni ikintu n'uwisilamu yakomojeho cyane kandi idini w'uwisilamu inakivugaho mu buryo bukomeje umuwisilamu ma'murun ategetswe mu dini w'uwisilamu kubanira neza umuturanyi we liqawli llahi ta'ala nko muri qurani yaravuze ngo wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'an wa bilwalidaini ihsanan wa bidhil qurba واعبد الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا وذي القربى واليتامى الى اخر الايات الله تجل سيوكو ناون غومبا كوغاراجيرغو مكوري رتسي وينيني ندتسي انا تجيكا كوبان لاني زباب جاي بومبي مويندي ايه والجار ذي القربى والجار الجنوب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت ايمانكم ايوه الله تجيكا ام اسلام يوكو اغومبا كوبان لاني زا umuturanyi we wa hafi n'umuturanyi wa kure bikaba karusha noneho bikiyongera iyo noneho hari umuturanyi wawe wa hafi noneho w'umunyamuryango wawe muri famiye yawe fa ibi rero biri kwerekana yuko idini w'isilamu yategetse abantu kubanirana neza mu byerekeranye no guturana wa qala alayhi salatu wassalam no mu yindi hadithi rasulu saw salam yaravuze ngo wallahi la yu'min wallahi la yu'min wallahi la yu'min قيل من يا رسول الله قال من لا يأمن جاره بوائقه أمونو أوزا أمهورو أمتورا نيوي نغو إيمان يني روزورا رسول الله رهي انشور شاتو والله لا يؤمن نغو والله لا يكري الله إيمان يني روزورا والله لا يؤمن إيمان يني والله ني روزورا والله لا يؤمن والله إيمان يني روزورا قيل من يا رسول الله aba sahaba baravuga bati ya rasulallah uwo ninde urimo uravuga imani itaruzura faqala alayhi salatu wassalam rasulallah arangije aravuga ati wa wundi abaturanyi be babura amahoro kubera we allahu akbar waqala alayhi salatu wassalam no mu yindi hadithi rasulu saw salam yaravuze ngo man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'zi jarah uwemera allah kamera n'umunsi w'imperuka kari ukuri aramenye ajya yitwararika ku kintu cy'umuturanyi ngo yirinde kumubangamira qawlan wa amala haba mu mvugo cyangwa se haba mu bikorwa fa'ala kulli hal umuturanyi ni ikintu gikomeye cyane wa islam umuturanyi yani idini w'islam ntabwo yigeze ihwema kutwibutsa agaciro k'umuturanyi musliman kana am kafiran yaba ari umwisilamu cyangwa atari umwisilamu ubutegetse kumubanira neza kugeza nubwo allah muri qur'ani yavuze ngo wa in ahadun minal mushrikina stajaraka فأجره حتى يسمع كلام الله نوجي لنا ما يرقو كبونا حري أمون ويفوجة قطورنا ناوي أترو ميسلام عربي قصاب جي نيشومبي إيواوي چانغو سنوغو متاوى مطورة نمون زاري كبونا بجيبوزي أباية ومطورة نيواوي أترو ميسلام فأجره جاوي مراكوبر مطورة ني چانغو سجومو هيشومبي حتى يسمع كلام الله ngo kugira ngo arusheho kumva amagambo ya Allah namenye uwisilamu icyo aricyo disi burya benshi nkuko tugenda tubibwirwa mu mateka y'ababyeyi bacu cyangwa se n'abasaza bakunze kutubwira yuko burya abantu benshi kera babakundaga kuba abayisilamu
kubera ubwabyo imico babonye ku bayislamu uburyo bababanira umuntu akaza ari wawe ari umukozi wo mu rugo ugasanga uburyo umubaniye kiislamu nkuko idini y'islamu ribivuga nibyo bimuteye kumva ko agomba gukurikira rino dini kuko uburyo umubanira ibyo ari byose n'ahandi ubikura uretse muri Qur'an na Sunna akavuga ati uyu muntu aho avoma ukumbanira kwe neza nanjye kabare kabari honja kuvoma kugira ngo ibyo nkorera byiza nanjye nzabikorera abandi yuzikaru biravugwa hari giye basaza bacu bakera bajya gukora ukabona umukozi mu rugo bamaranye umwaka imyaka ibiri birangiye anamushakiye akazi akaza namushingira subhanallahu ngo mu bakobwa be akibona nk'umwana mu rugo gasanga abantu bese abantu benshi nuko bagiye binjira idini w'islam iyi wallah Allah yavuze ukuri umuntu utari umwisilamu iyo agusabye kukubera umuturanyi mwemerere umubanire neza kubona imico ya kiislamu ibyo nibyo bituma abashe kumenya isilamu icyo ari cyo ni nabyo bituma ashobora kuba yavuga ati mfashe umwanzuro wo kuyoboka iri dini kuko uyu nguyu ibyo nkorera byiza n'ahandi abivoma uretse muri Qur'ani na Sunna ubwo rero nanjye kabikurikire fa'ala muslim umwisilamu rero bagomba kuba kubanira neza uwo bari kumwe ibtidaan ahereye ku mugore buryo umuturanyi wawe wa mbere ni umugore mubana mu nzu ubugomba kumwereka koko kuri umuturanyi we mwiza n'abana bawe bikaguka bikagera no mu mbibi z'urugo rwawe abaturanyi uri iburyo bwawe uri ibumoso uri imbere yawe uri inyuma muri karitsiye muri rusange igihe cyose abantu bakakubonaho ko uri umuturanyi mwiza kirito islam ituhamagarira karangwa n'ubunyangamugayo muri karitsiye ukabura umuntu uzwi kuri nyangamugayo abaturage bose babizi uje kugana ukaba uri umuntu rwose umwakirana ubwuzu nkuko twabishijwe n'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hada huwa alislam iyo islam duhora tubwirwa barakallahu fikum hatta qala muri hadithi ya Abu Hurayra radiyallahu anhu لازل من حديث أبو هريرة رضي الله تعالى عنه أبو يوكو إنما إيمان محمد صلى الله عليه وسلم يلك أن يوكو برجان ومتورا يوا ونانا بصبا كبهاري إتينو يعني مثلا نبين مغو سكارا نكبا مغو يوكو يفتاني ننزو ياوي إبي تيبغا كورناهو برجان نوكا مغيميو سيرفيسي حرو مرجاكو نوكونا ورغور غورو فتاني نورغوني hanyuma mugenzi we yashaka gushyiraho urupangu nk'amarembo atuma mashallah we hagaragara neza ariko bikaba ngombwa yuko ribuze kwegeza itafari ryegerane ni rya mugenzi we si ukuvuga ngo ndafatiye ku gipangu cye ahubwo no kugira ngo byegerane bikoraneho kugira ngo nawe iwe hagaragare neza ugasanga umuntu arabyanze ngo ngo kora ibyo ukora ariko ngo itafari ntibifatane n'inzu yanjye cyangwa atuye inyuma akamusaba inzira yo cyangwa se umuturage akaba yagusaba akayira gacamo amazi kugira agere muri buhurura neza cyangwa se umuturanyi akaba yagusaba yani serivisi zidafite n'icyo zibangamiye umuntu ugasanga umuntu arabyanze fahadha la yajuz ndaze muri hadithi ya Abu Hurayra ibi ntabwo bikwiye ku mwisilamu kuri mugenzi we fa ala kulli hal tugerageze dutinye Allah kubyerekeranye no kubanira neza abaturanyi kandi tumenye ko kubanira nabo abaturanyi biri mu byo Allah tubuza والله تعالى اعلى واعلم والله اعلم نعم نعم ndagira rero munyemere dusoze ikiganiro kirengo cyari ikiganiro cyiza cyari ikiganiro twungukiramo byinshi mu mpande zitandukanye cyangwa se mu nguni zose z'idini w'islamu cyangwa se muri masala nyinshi zitandukanye mu w'islamu ndetse tunashimira shekhe ku kiganiro cyiza no kubisubizo byiza duhaye ashingiye kuri Qur'an ndetse nivugo zino mu Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndetse na zimwe mu mvugo z'abamenyi cyangwa iby'abamenyi bumvikanye bakanavugaho rumwe hanyuma rero mu gusoza ikiganiro ndagira ngo nongere mbasabire kuri Allah subhanahu wa ta'ala mbasabira kuri Allah ko yakomeza kuha iki kiganiro baraka no kuba Allah subhanahu wa ta'ala impamvu yo kuba wicara ugatega amatwi cyangwa se ugahanga amaso ikiganiro nk'iki ukagira uruhare mu kubaza kugira ngo usobanukirwe n'idini y'Imana subhanahu wa ta'ala byo impamvu yo kuba Allah subhanahu wa ta'ala koko aguha gusobanukirwa idini y'Imana subhanahu wa ta'ala nawe usabira kumana Allah subhanahu wa ta'ala ko twese Allah subhanahu wa ta'ala azaduza kumusimiruka turi inyuma y'Imana Muhammad
صلى الله عليه وسلم ndagira ngo mu nyume dusoreza ni kiganiro kiganiro nkuko bisanzwe ntabwo ari kiganiro wenda cy'umunsi umwe cyangwa ibiri ni kiganiro uko Allah komeje kuduha ubuzima dukomeza kugenda tugikora nkuko bisanzwe bimenyerewe hano hanyuma rero ndagira ngo mu nyume dusoreza hano kiganiro nkuko bisanzwe ariko kandi uba utasomeye ikibazo ntabwo wenda ari kindi cyangwa ari urundi rwango cyangwa ari izindi mpamvu zidasanzwe burya ibibazo bari byinshi mwibaze namwe ikiganiro kiba cyaragiye gitambuka imicuro nyinshi zitandukanye hari byo mubona batibuka hari ibibazo biba byanditswemo hari ugasanga wenda ntabwo uri kucyumva neza kugira ngo ugisome hari igihe usanga rimwe na rimwe ibibazo ari byinshi none ntugire ibyo ugeraho cyane ibyo kuri telefone ibyo kuri YouTube n'ahandi tuba tujye mugenda mutubaza ibibazo so rero uwo Allah subhanahu wa ta'ala azashoboza kuba Allah subhanahu wa ta'ala yamuhitiramo ikibazo cye kijya kumugaragara cyangwa se gisomwa alhamdulillah je yishima kandi n'utagitanzwe ntago cyangwa se n'ukidasomwa ntago abari izindi mpamvu buryo ubutaha inshallah uko Allah dushoboza ujye wibutsa ati ariko hari ikibazo nyamureka mutasomye ubushize wakabaye warasomye nawe inshallah hanyuma tugisoma nibyo ubona biko murongo wenda kimwe ukagitaruka kindi rimwe na rimwe kubera kutasobanukirwa cyangwa kutacyumva mu buryo cyanditse n'inyandiko yacyo inshallah ukagerageza kugira ngo nubona wagitwagisimbutse utwandikire utubwire ikibazo ntago mwagisomye wenda ukidusobanura neza kugira ngo cyumvikane barakallahu fikum nimo ndaje munyeme dusoreza n'ikiganiro dusoza nkuko inwe y'Imana yajyaga isoza ibiganiro nk'ibi subhanakallahu bihamdik أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته